Ese reka mbahere zikaze yanga kuri Rwanda Positive News nk'ibisanzwe anga twabereye mu kare Karavo aho tukungo tuganira n'abamotari bwe batandukanye abamotari bakafite ibyishimo byinshi cyane nyuma yaho Perezida wa Republika abakuriyeho imisoro yari maze imisi bazengereje anga rero nk'abafite abajene bagiye batandukanye tugiye kuganira cyasi babyishimiye nkuko mwabibonye mu binyamakuru bigiye bitandukanye ubu ngubu controverse y'ibihumbi 10 izagigira rotari hashize ukwezi mu gihe nyuma y'imisi tatu bakwandikiye hahita hajyamo ideni ariko ubu ngubu byasinywe ko ndetse birimo binemezwa neza yuko ubu ngubu icyo ideni rizajya ritangira nyuma y'imisi 30 ndetse akaba nta na controversion izajya irenza ibihumbi 10 nibyo graphe meze fresh cyane meze neza ndetse nawe wabimenye imbere cyane ubu nawe bajya bakwandikira 50 ibihumbi 100 ibihumbi 200 yana nizi saha ko yari mora banyandikiye ku itariki ya mbere z'ukwa mbere banyandikiye ibihumbi 40 ho yamaze umunsi umwe ajya rotari umunsi umwe ajya rotari tariki ya kabiri ajya rotari yabasenkani urumva rero twari tubangamiwe umupolisi yakubona agakubitaho senkani yakubona agashyiraho ayo yifuza ariko ubu ngubu umunezero ibyishimo turashimira uriya munyamakuru wadufashije tugashimira umusaza wagabanyije ibi bintu by'amadeni tugashima ibintu byaje kabisa urabona ubu ngubu bari kukwandikira 10 bivuge ko rirajya rotari direkite iminsi 30 yo kuba ubonye ibyo bihumbi 10 ngo yishyura noneho ubu ngubu ni iminsi 30 urumva ko ubu yabonye iki kintu cyo gukora ku manota bavuze ko bari buze gushyiraho amanota 15 wagira amanota 15 mwakora nk'ifite amanota meza ukazahabwa n'igihembo urabona ibintu bigomba uzajya bikorera oya bira bihembo byo nditaya ibintu bijyanye na assurance cyangwa ubwishingizi bavuze ko umuntu uzajya ugira igihe kirekire afite ubwishingizi afite amanota meza ubwishingizi bwe ashobora kuzajya yagira umwaka wa TGS urabona ko biriya bintu nawe uzabitsindira ni cyane rwose biriya bintu byo kwishyura amassurance neza ubundi ni imyitwarire myiza mu muhanda muri maka iriya myitwarire myiza urabona nk'impanuka zisanzwe ziba ayo ni amanota niba wakoze impanuka inshuro nyinshi ni amanota agenda kuvaho rero niba uharanira kumara umwaka nta nota ari kuvuye urumva kameme ni ibintu byiza ni ibintu turi kwishimira cyane kandi ngenzi neza ko nzahembwa kw'ibyo bihembo aho ni sawa rwose ni nk'umumotari biko asaba abandi bamotari bagenzi bawe kuko namwe hari amakosa bagiye babashinja amakosa atandukanye umumotari biko asaba abamotari bagenzi bawe abamotari bagenzi banjye so urabona ko mu muhanda habamo amakosa menshi dufite ikibazo cy'abamotari baza bakava mu banyonzi bakaza urabona by'abanyonzi batwaramo bakaza babaha moto bagatwara bakumva ko byandi yakoraga ku igare agiye kuza kubikora no kuri moto akazana ubusazi bwo ku igare ubwo rero ibyo bintu nibyo bitubangamira ubundi kamere abamotari bashya bari kuza bakabona amapolisi bahita bafata umuhanda bavuye ku igare bakaza bazanye ubwemezi ariko ubu nta ribi ibintu bigiye noneho abamotari bashya nabo byabikunda bazaza mu kazi none urumva ari inkamba yafatwa kugira abo bamotari bashya batazajya bakomeza babandiriza isura kuko Perezida wa Repubulika yavuze ko namwe mugomba kwitwara neza nuko yabanyize ibyo bintu byose aho ngaho urabona ikintu ndi gusaba abamotari ni ukwitwararika tukareba ko amanota ko nakomeza kukuvaho wowe ubwawe perime yawe hari igihe kizagera bayitwara cyangwa se yakwa agaciro urumva ni ibihano nawe uri kwikururira rero niba ushaka kubaho neza kujyana na leta kujyana n'ibigezweho ugomba kwitwara neza nyine ukagabanya ubusazi hari ikindi kintu cyavuzwe cyane ahangaha mu ntara mu karere ka Rubavu ikintu cy'ibyapa ngaho mutari ntabwo mugira ibyapa ahantu muparika icyo kintu nicyo cyangwa se ni amagambo bari kwese hano mu karere ka Rubavu ahantu ibyapa parikingi ahantu muparika harahagije urabona turitiza nyine turitiza tukiba aho badusanze batwandikira ibyo nabyo byari danje ariko ubu ngubu ndabizi ko umusaza nabyo arabitekereza arareba uko abigenza baduha icyapa cyangwa se biriya bintu ariko twabamotari nta n'ibyapa dukeneye kwanza
twebwe uko aho tubonye umugenzi ni ngombwa ko tumufata none umugenzi sazava yava aze kudushaka ku cyapa ariko parika mubonye hose bitera akavuyo mu mujyi bitera akavuyo mu mujyi gutese kandi umuntu ukeneye nani moto aha ikenereye arayihamagara ikanibungabunga akayitwara ubwo rero twe nta n'ibyapa dukeneye makamere n'abandi mwegerane mutubwire ese ibyapa muri kubona ari ingenzi mwegerane mutubwire ntago ari ingenzi 100% rwose yego ndahirira ibyapa ntago ari ingenzi ibyapa ntago ari ingenzi ku mumotari ntago ariho neza kuko umugenzi aho agusanze niho agutegera ikindi aho aguhagarikiye niho umukiriraho n'ahagusabye kumushyira n'ubundi niho umushyira kuko ntabwo wamujyana mu cyapa ugomba kumushyira mu muryango cyangwa ukamujyana n'ahandi wowe iyi gahunda yo kugira ukwezi 10,000 bijye bishyirwa nyuma y'ukwezi cyangwa se ayo matrese wowe wabyakiriye nabyakiriye neza cyane kuko mu icyo cyapa turagikira 2023 banyandikira 50 yego ariko nanejejwe cyane no kumva ko bamaze kugira ute gukuraho iyo kotrevasiyo hajeho kotrevasiyo y'icumi nayo ikazagorotari hamaze iminsi 50 so ubwo niki wabwira abamotari bagenzi bawe nk'umumotari w'umujene wishimiye ibi bintu ubona mumbwiye ko akamapariseri mwaguze mwamaze kumwubaka icyo nababwira bambere batangiye kugura n'amabara icyo nababwira yuko bagomba gukorana imbaraga bashyizeho umwete birinda amakosa abaturutseho hasigaye bagatera imbere mu bukungu ndetse no mu myifatire kugira abantu ushimira rero nk'umumotari cyangwa se uvuga ati mwakoze cyane ese inzizi mwaze wayishimira nde bimeze bite mbere na mbere ngomba gushimira perezida nyakubahwa Paul Kagame watanze igitekerezo cyo gukuraho kotrevasiyo niyo ngomba kubanza gushimira ndetse n'ababidutangarije nabo sinabura kufite kubashimira iki kintu cya drone hano Rubavu drone zirahagera hari abantu gusemaho kuba ngo yarahageze ibyo bintu nibyo cyarahagaritse ibyo bintu ntabwo ari byo kandi mukanagenda mukabatubwira ngo ntibazigire bazizana kuko byaba ari ikibazo bazizana mu karere ka Rubavu ntazo dukeneye bazizana n'aka karere ka Rubavu mushaka kwitwara neza namwe bizatwererwa n'ubundi dusanzwe n'indakemwa mu mico no mu myifatire wowe ufite kotrevasiyo zimwe muri moto yawe ejo bundi baranyibye umupolisi yanyandikiye kotrevasiyo ntazi ikisobanura ngo natwaye ngo moto ngo nta kasike ngo ntwaye n'imizigo ngo n'umugenzi ndibaza kubyo atamfotoye nibura nabyo zabikire kuntuza ku rubuga nkoranyambaga kuko nasanze ari ikinyoma iyo kotrevasiyo yarababaje n'ibihumbi 30 ubu ngubu uri kubigendana ndi kubigendana rwose nagira imbere y'umupolisi nkagira isoni kandi rero bazinteye urasa ko watwara umugenzi nta kasike ufite n'umuzigo ibyo bintu byose warabitwaye ni ikinyoma ntibyashoboka none si ibyo bintu babitwara gute abo bantu babatwara gute ni ikinyoma cyambuye ubusa ntabwo negeze bitwara icyo usaba abawukurikiye cyangwa abamotari bagenzi bawe mu rwego rwo kugira yari amanota basizeho mujye muyageraho kandi mukomeze mube intakimwa mu myitwarire ni ukwirinda kunyuranya amategeko ya leta ugashaka kwishyiriraho ayawe icyo ni icya mbere icya kabiri ukirinda amakosa yo mu muhanda warangiza ukubahiriza amabwiriza yashyizweho na leta ya Repubulika y'u Rwanda nk'uko rero mwabibonye aha ngaha dufite abamotari benshi gusa ibyifuzo ni byinshi ariko icyo bahuriyeho ni kimwe barashimira leta y'ubumwe barashimira his excellence barimo bamushimira cyane kuko yakoze ikintu gikomeye cyane bari barazengereje ikintu kijyanye na assurance ubwishingizi wo urakivuga hiye assurance icyo bayivugaho ni kimwe kano kanya hari abantu batwaye imyaka 20 mu muhanda batarakora impanuka ayo mafaranga narayabaze ngiye gusanga hari abantu benshi bambuwe cyangwa banyaze
by'ukuri baramutse batugabanyirije cyangwa se bagafatira ku manota nk'uko babishyizeho byaba ari byiza cyane kurusha ibindi byose. Wowe utwaye imyaka ingahe? Ye ntwaye imyaka 2 mu muhanda. Umaze gukora impanuka kangahe? Nta munsi n'umwe negeze nkora impanuka. Umaze kwishyura amafaranga ya sirasa angahe? Ibihumbi 360 makeya cyane 368. Wowe ni make cyane. Wowe utwaye imyaka ingahe? Mwaye imyaka nanjye ndumva ari ne cyane. Umaze wakoze impanuka kangahe? Nakoze impanuka rimwe ariko ntabwo ntibyagera kuri turabitiringa n'umugenzi birangira. Ubwo ukoze amafaranga yishyuye ukora sirasa amabwiriza ku dumara angahe? Urumva agera muri miliyoni 3. Bivuze miliyoni 3 zose bazitwaye amafaranga yawe barayakubikiye aho ngaho nta mabwiriza ukora mu bwayo. Wowe niki wasaba kugira ngo iyo assurance nayo bayirebeho cyane? Umumotari ukora kano kazi ka buri munsi cyangwa ibyo bavuga nuko bayigabanya cyangwa se bakagendera ku manota kuko babivuze. Kuko niba baramuka bagendeye ku manota bagaha umuntu amanota yakoreye, icyo gihe n'amafaranga azagabanuka cyangwa se batwongeze nk'uko babitubwiye. Vuga ati tukongesha umwaka cyangwa tukongesha imyaka 2 uko witwa mu buryo witwaye neza. Ye uko niko nabivuga. Murakoze cyane. Ewa natwe rero nk'abanyamakuru tuba kugira ngo tubasohoreze ubutumwa hejuru bwumvikane nk'uko mwabibonye ubushize ubutumwa bwarumvikanye, kandi turabashimira n'imyitwarire mu mazimisi ukuntu mu mazimisi mugaragaje imyitwarire myiza cyane nk'abamotari kandi mufite iterambere rikomeye cyane mu rwego rw'igihugu. So bakunzi ba Rwanda Positive News, ahangaha ndimo mwana n'abamotari mu karere ka Rubavu bishimira ibyiza His Excellence yabagishijeho, ndetse ariko hari ikintu tagarutse umumotari uri hafi n'inde egera hano. Urabona amafaranga mutanga agira akamaro cyane mu iterambere ry'igihugu. Niyo yubaka imihanda mucamo, izo contribution zose zubaka imihanda icamo. Niyo contribution kwazwe murabona imihanda imihanda n'ubundi bwo izakomezwa yubaka. Yego. Abamotari twe twakubaka imihanda gusa. Hari ibindi bikorwa remezo bizajya bisura bikagenda neza. Imihanda igakomeza. Iyo abamotari twewe bagabanyije n'ubundi bizatuma imisoro yacu twewe miremire cyane. Ayigabanyisha bari sawa. So wazajya n'inyama ubwo kutari umumotari niki wabwira abamotari bagenzi bawe cyo tukwibandaho kuko abamotari byagaragaye ko harimo amakosa menshi muri nawe uramuvuze yakoze arimo agenda ajyana Kacyiru yawe n'abamotari benshi barabafutura bari mu makosa. So umumotari niki wabwira abamotari bagenzi bawe? Kuko utari kibazo cyabo abamotari kitwareka neza mu muhanda utari ujyaga inyama ko utavuga kaze mugenzi wanjye aparitse nabi inyama se turayeruka maze bawe kutabivuze akora rero baratse tukirya inyama. Mugenzi wawe aravuze ngo drone ntibazazizana bari mu kuzitinya kandi gufotora umuntu uri mu ikosa utaparitse neza. Oya drone ndawo tuzishaka zibwiba n'ikintu kiri mu kirere nawe usenza mu muhanda ubwo si ugiye no gufata umusenzi bakakawutera jyacu ugacyura 1,000 ku munsi ibya drone ngakajugujugu ku muntu uri kwirukanga. So abamotari mu karere ka Bafati drone ntabwo ariko ikibazo mwafite ikihe kibazo buriya zone yo kwafasha dufite ikibazo buriya umumotari imbere kuri uyu mwaka wa guhera 2023 umumotari yajyaga mu muhanda abagenzi babiri ba mbere akajya kubanza yanywa akaboyi akarya inyama akagenda fresh, ariko ubu ngubu ugeza saa 7 saa 8 utarakoze ikintu ku muntu utararya amafaranga ko yagiye se niba ukoreye ibihumbi 10 ku munsi bakakwandikira 40,000 ubwo urambwira ngo uzagera ahubwo se abana mu rugo bo kwishira ubu batangiye kujya ku mashuri cyangwa nyine macisa bamwe twarahuye abanyeshuri umunyeshuri ni ngombwa ngo yige umunyeshuri ndi yige wabana motifika amadeni menshi umunyeshuri bana sikayitungira bayitungira irajyamo 10 bayikukure mu rugo baburare kabiri none royakura ndetse umwana n'ubundi umwana atajya kushuriza abahungu. Wowe motari urimo abagera ngahe? Gaturutse Nyagatare kandi singeragaye. Ukore Nyagatare? Oya ndahazi se. Ntabwo mbazi. Nawe kuba ufite kwibura.
sinarimura nabo byaranga ko twagiye rotari ngo kucyanye nzayishyura nzabikora 40 uzayishyura utari w'Inyagatare Ruhanga ndanubwo nambaza usibye bavuma nibereye icyo kintu kugira ngo ikosoke ubu niki wasaba inzego zibishinzwe yabafata bose bino bintu birahari pe sinzi ukuntu bigenda niba ni leta ireba furake igahita yandikira ibyayo igahita ibyohereza tureba n'abamotari b'ikigo uburyo bazonzwe baracyagiye ubwo nabo mukiby'inyama reba bano bose barahereye abamotari by'inyama yayikuraye so mureke mbashimire rero inshuti bakunzi ba Rwanda Post News nk'ibisanzwe Santos ubagezaho amakuru yo mu karere ukuntu biba zifashe ndabakunda cyane gusa motari utarasoza icyo dushaka kuvuga genda rero genda hariya nawe ugiye kuri terene genda ndasaba muri iyo nose cyane na kashi kugira ngo abamotari bari aha bose bakomere perezida wacu wa repubulika amashyi kubera igikorwa cy'izamukuru umusaza udusha abantu shyiramo na Jimmy y'amabati 10 agiye kureba ko yashyiraho n'icyumba cy'amabati mumudushimire rero boyiro mwatangiye dore nawe yatangiye kumudushimire wakuzibaza uko mubona ibyishimo abamotari baba bameze neza cyane icyari kibabangamiye niba cyavuyeho nta shida nta kibazo bafite gusa ibyo basabye turizera ko bizashyirwa mu bikorwa kuko n'ibindi byose byashyizwe mu bikorwa turabakunda cyane hasta la vista urakoze Santos murakoze cyane agakati nagatangiye kubivuga hasta la vista turabakunda cyane hasta la vista hasta la vista motari ora bimanute oya abakoze akazi hano inyama ziba zariwe n'imbere hano nanjye mugiye kujya mumbona urebe kiriya giwana rero ugiye kuba icyamamare imbere cyane umaze uvuge rero yageze kuri kandi baba bakoze akazi kabo ibibazo byakemutse ubu ngubu 10,000 nyuma yo kwezi nguzo ajya yishyura akutereka shyiraho igihe ashakiye sa niyo mfite ya game hashize icyumweru muta merci muta merci uretse ko nta kintu bagupfuma tuzabura ni umuvandimwe hano ubona abavandimwe baragutwikiye abangu n'abataramu ntabwo wabika wenyine wabika wenyine se mfite umutari wanjye